Uragura se? Mfite amasogisi, amapantaro, amasume. Muje muri iyo video yanyu. Akaza n'amashuka, harimo n'imipira myiza ya Lacoste hano ngiyi, harimo n'amataburiya. Muragura niko nawe ugura amasogisi aya yandi yo kurarana makeya yonyine. Uyu munsi ndabona bayoga tu. Ko nangahe se iyo ngiyo sume? Isume? Boss, rebe kera, reba neza uriya mu 10,000. 10,000. Amakeya yo nangahe? Boss, se ngo koko wowe uratanga ngahe se? Ndaguha icyatanu. Boss, oya. Nangahe? Icyatanu ubu byavamo ko. Kumwigiramo ipantaro ndabangamiye. Boss, naribi nari kwakira undi mukiriya. Ipantaro hano harimo ipantaro aka kagufi. Njye ndashaka iyo sume, ariko mbwira igiciro cyayo cya nyacyo. Boss, urimo uratanga make, icyatanu koko uruzi ubu ngubu koko nibayoga koko bayoga. Boss, ngaho mbwira. Hanyuma uwo mupira wowo? Aka ni aga t-shirt. Nangahe ko? Nangahe ko? Ni 7,000. Urumva njye nta nubwo menda, abandi bayigurisha 10. Gashana. Urabona wakagura? Telefone. Oya. Imyenda ari gucuruza. Isume ari kuvuga ngo ni icyatanu. Uzi ko iyi ngiyi ubu ngubu ubu ureba nta nubwo ayo ngayo yanayirangura. Ubu mba ndi hasi cyane. Mbwira mwana. Gashana, uramuha angahe? Amafaranga mfite ntakayigura nanjye ndayishyura. Nyine urabona watangaye, Gashana. Nagura amasogisi yo kurarana. Aya, ntabwo menda. Gashana na ngaraguha 1000. Dore ni ryari? Ngaraguha 1000. Oya, 1000 se. Reka nkwereke n'ubundi uri umuntu wanjye. We, amasogisi yo kwambara ndayafite. Siyo nani n'agapantaro. Aka gapantaro si kaba ari ese kakube. Mbwira ufite angahe? Ufite angahe? Mwana mbwira mwana ndebe ko.